Muri Amerika hari itegeko rihaba rya 1503 rivuga ko umupasiteri wese uhawe ubuzima gatozi cyangwa wemerewe nk'umunyamerika agomba gusezeranya abatinganyi. Ko mu bwoko bwacu by'ibura abazungu barabyumva, hari ibyo tubona banataka mu makanisa yabo iminsi mikuru y'ibidayimoni, kandi ari abakristo bakabishyiramo ibihaza n'ibiki nk'abanyamurenge. Icyo ni bukizaga iyo ugitekereje wowe ucumva gute umutinganyi naza mu rusengero rwawe umushingire bizagenda gute, cyangwa uzamu za apointment kuzageza koze divorce utarashyira muzi kuri icyo kintu ncumva gutyo, kuko iyo baguhaye license uba wemerewe gushingira nawe abantu ukagira ugize ushobora gutekereza ngiye ko ari ubuhanya ubugize bakinjira mu rusengero rwawe ubugize ikibazo. Ubu ngubu dufite inkuru iri gusakara cyane ya Bibiliya iri gusohoka ya Kinyamurenge. Turayitegereje ko numva ku wa gatandatu hazaba kubishyira hanze namba ari igitabo cya Ruka, ubutumwa bwiza bwa Ruka, ubutumwa bwiza bwa Ruka mu Kinyamurenge. Abapasiteri mwe mu bya Kiyote murabyishimiye cyangwa muri kubinenga? Ya abantu babigizeho ibitekerezo bitandukanye, ariko mu by'ukuri nk'abanyamurenge k'ubwoko bwacu dushobora gutekereza gukora intambwe nziza namba atari ibanga, kuko usanga abantu benshi bahatanira kuba abapasiteri. None se rutu nk'abantu bari muri Afurika bashaka kuza muri ibihugu Europe, Amerika, hehe, Australia, baharanira kuza bafite icyo kintu cyo kwitwa abapasiteri. Ni iki kintu kibaho hantu twe tutazi mu by'ukuri? Reka mvuge utuntu tubiri aho. Yego, ijambo ryonyine ku mupastori ni byiza. Ubu ngubu turi mu isi y'ibibazo byinshi, reka mbyite ibibazo mu murimo w'Imana. Hari inyigisho z'urugendo zivuka, bamwe bakita na barunaka, abandi na barunaka, abandi na barunaka. Mwe nk'umurongo wanyu nk'abapasiteri batubanjirije ba kera bakuru batavutse nka uyu munsi, mwakira gute ziriya nyigisho z'ubuntu? Mwakira imaza cyangwa nabo ni abakristu bigendera? Mu by'ukuri biragoye kubashaka gutekereza kuri icyo kibazo, kandi ni ikibazo gikomeye kuri sensible muri kino gihe. Nicyo gituma abantu bose iyo babonye intambara ibaye kuri Israel bakomuzaho agatima, bakavuga ngo se ibyanditswe zoba byenda gusohora, ibyari byaravuzwe kuri Israel zoba byenda kugera, noneho igihe kirageze ngo bya bindi byayivuzweho bigiye kugera. Kandi ni kuko kuvuze bamwe abenshi minorite bakeye nibo bemera Kristo, abandi n'ikiyage ngo baracyategereje Masiya kwa kundi. Ariko mu by'ukuri iriya ntambara rero ni ahantu abantu bose bareba bahanze amaso muri buriya burasirazuba bwo hagati hariya, abantu bose barahatumbiriye, abantu bose ko barahareba, abantu bose bahanze amaso batekereza iki? Kuko nari mvuze ngo nuko ari intambara irimwe ikintu cy'isezerano rikomeye, nicyo gituma abantu bose bumva bari très sensible kubera iriya ntambara. Kubera ko usanga abantu benshi babogamiye kuri Israel batabogamira kuri bari abandi, kandi nabo barahawe umugisha. Mu by'ukuri rimwe na rimwe impamvu abantu basa n'ababogamira iteka ryose minorite yangwa kuri ya minorite ntikundwa. Iyi ntambara dushake ukubokwa mu ikomoza ni iwacu. Yego, uyu hawe ureba iwacu turi minorite, turi ubwoko tre minoritere muri Congo, kandi icyo gihe minorite igirwa no kwirwanaho. Twongeye kubaheza ikaze bakunzi bacu aho muherereye, reka tubabwire igitondo cyiza, umugoroba mwiza bitewe n'amasaha mufite. Twebwe iwacu ubu ngubu ni nimugoroba, nimwiriwe. Je mwumva nkaba nitwa Sami Patrick aha ni ku Muhanyi TV. Reka twongere tubabwire ko tubakunda, iminsi yari ibaye myinshi. Iki nicyo kiganiro cya mbere nkoze kuva ngeze muri Amerika, mu by'ukuri nari mbakumbuye cyane. Ariko kandi twibukanye na rya jambo rigira riti nuzamuka uzazamure benshi, witeganyiriza abazagusama igihe uzamanukira. Nkuko mubona imbere yacu dufite umukozi w'Imana, reka atangire atwibwira hama tuze gukomeza ikiganiro cyacu. Rakoze cyane umunyamakuru wacu. Ku mazina nitwa Pastor Rwigina Esroni Nsengi, nkaba n'umupasiteri uyoboye itorero rya Holy Pentecost Church ryo mbere y'umuyobozi hariya Nairobi. Yego, ariko ubu nkaba ni muri gihugu cya Amerika, nagize hafi umwaka umwe. Ariko uwo ni we njyewe. Okay, biba byiza ko utwibwiye tumenye uriwe. Reka tugusabe
ubanze turagize Imana ibane natwe muri ikiganiro tugiye gukora, abazacumva kizababera umugisha kandi natwe Imana ikituyoboremo. Urakoze. Urakoze cyane. Uhoraho mwami Yesu, turagushimiye. Tugushimiye umugoroba mwiza uduhaye kuba imbere y'amaso yawe. Uyu mwanya turi mu kiganiro n'abavandimwe. Data, turasaba kuko imbaraga zawe za mwuka wera zibana natwe mu byo tugiye kuza kuganira byose, kugira ngo bazabyumva bizabagire umumaro. Kuko data, muri uyu mwanya ntitubasha kwivugisha ubwacu ngo twikoreshe ubwacu, ahubwo dukeneye imbaraga za mwuka wera kuko arizo ziza zikabana natwe, n'ibyo tuvuga byose bikabasha kugira umumaro abazumva. Tubisenze twizeye kubidufashamo. Ni mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen. Amen. Pastor, turakwiyagirije kuri televiziyo yacu. Asante cyane, nakwe turisanze. Asante cyane. Ubwo bwa mbere ntitwareka kukwiyegereza, uje kumuhanya TV. Asante, asante cyane. Wamuhanya TV ndayikurikirana cyane, ibiganiro byiza rimwe na rimwe. Yego, yego. Muzukuri turishimye kuba haratwemereye ko twagusubiza ikiganiro, tubwira ko twaganira abiri atatu mu biri hanze, mu byo twumva, umukozi w'Imana muri umurimo turimo. Muzukuri turagushimishe. Asante. Muri make pasteur tugiye kuganira, watwe ko umpasteur uyo w'itorero ari ku pasteur mu ncamake yawe, wo butangiye ryari n'umuntu ki wo tugiye kuganira? Ya, umpasteur nabutangiye cyangwa se nabuherewe ruguru iwacu muri Kongo, twari dutuye muri paruwasi ya Gatanga. Yego. 2007 nibwo nabaye umpasteuri. Hageze 2009 naje kwimukira mu Rwanda, bagira imyaka itatu gusa. 2013 mu kwezi kwa karindwi, tariki 27, nibwo naje kwimukira mu gihugu cya Nairobi. Tuhageze twahatangiye itorero rya Horebu Pentecostal Church. Ubu ni itorero rinini, twasize rimwe abantu bagira hafi 500. Yego. Imana iradufashije iduheza umugisha, tubasha kubakora umurimo w'Imana. Muri uyu mwaka rero ushize wa 2023, Imana iza kuducira inzira tuza hano, kuko bivuga rimwe na rimwe abantu baravuga ngo Imana yabacira inzira, bamwe bakavuga ati siko yaducira inzira tuje mu mahanga kandi iwacu ari hariya, ariko byose nta kitari mu mugisha. Kandi ni iwacu naho turaca hakunda kugeza uyu munsi. Ubu tukaba turi hano rero, niho tugize iminsi mikeya. Waba ufite nk'imyaka ingahe uri umupasiteri mbese usengera? Ya, nawe urayibwira. Ubu ureze kuri 2027. 2027. Noneho kugeza uyu munsi 2024. 16. Urumva n'imyaka 16 aho ngaho, 17. Okay. Tugiye tubona cyangwa amakarisa none ugasanga kubera ko ngo ari mwene wacu ndamushingiye imirimo, nawe nyina we ngira we ingiye zatangiye se na ruguru ngo numva antu warubaye ari abanyuze bari bari nawe ni muri yo sanse bagushizemo. Mu byukuri icyo uvuze ni ikintu gisa n'igihari hanze aha, ariko kandi ubupasteri ufite uburebereho umupasteri cyangwa se umurimo wose w'Imana, umuntu tubirebera ku kintu kimwe cyitwa umuhamagaro w'Imana. Niho turebera umuntu wese uje mu murimo, ababifitiye umuhamagaro, nimba ari umupasori, nimba ari umuvugabutumwa, umudiyakoni, aposto cyangwa se abandi. Cya mbere kibanza ni uko uwo muntu afite umuhamagaro. Umuhamagaro bimenya ute pasta? Umuhamagaro buriya ni ikintu kinini cyagutse, wenda tutabasha kuvuga mu mwanya muto. Yego. Ariko kandi umuntu yumva impamagazi iva ku Mana, abantu nabo bakagutoranya bakurikije wa muhamagaro bakubonyemo. Gusa ni kuko wari ubivuze muri iki gihe abantu imihamagaro yabaye myinshi, akaba bahamagarwa n'ibyubahiro bigahamagara byonyine umuntu akishakira icyubahiro, abandi akaba yohamagarwa n'umuryango we ukavuga ati nako dukeneye mwacu ko tubona umupastori, icyo nacyo birahari. Abandi bakaba bahamagarwa gusa n'irari ryiwe ubwiwe. Ariko kandi umupasteri, icyo bita umupastori, ni ukuvuga ngo icya mbere kiranga wa mupasiteri ni ukuba afite impamagazi yavuye mu ijuru ku Mana. Uwo ni wo muhamagaro. Kubera kuko n'abantu bose tubona uhereye mu isezerano rya kera, ab'Imana yahamagaye bose ibatoramo umuhamagaro, ba Mose Imana yabahamagaye
ibasanze mu mirimo aho bari bari ibabona mu wa muhamagara bakoresha ba Pahoro mu isezerano rishya. Aba bose ni abantu bari bafite umuhamagaro w'Imana, kuko iyo dusoma urwandiko rwa Timoteyo yavuga ngo ndashimira Yesu Kristo, niko Pawulo yavuze ngo wabonye kuko ndi uwo kwizerwa ngo akangamira umurimo wayo. Ni ukuvuga ngo Imana ibanza kukutoranya ikabona kuri uwo kwizerwa, ikabona wa muhamagaro wawe uri kure. Kandi urabizi ko Pawulo yavuze ngo nubwo nabanje kugutukanyi n'umunyarugomo izo zose ngo nabikoze mu bujiji ntari nizeye. Ariko nanone Imana ikiyayimubona mu iki wa muhamagaro, kugeza igihe Imana yamuhamagaye wa munsi aha yaje mu rwa rugendo rw'i Damasiko, Imana iramuhamagara abona kutangira kuyikora. Muncamake umukozi w'Imana wese yaba ufite titre ntoya cyangwa nini, ni ukuvuga ngo ugomba kubaza kumenya ko uhamagawe n'Imana. Icyo nicyo cya mbere. Ibindi Imana igenda igushoboza, kuko iyo yaguhamagaye iguherekeza mu muhamagaro wayo. Okay, hari ababigwanira, reka mbyite gutyo. Hari ababigwanira akumva yuko nawe agomba kuba afite igitero runaka mu kanisa, ngomba gusengerwa, nimutansengera ndasohoka nije kwa runaka azansengera. Ese uwo muntu twavuga ko ari umuhamagaro, icyo ni kimwe. Icya kabiri ni umugore wanje, ndi bishop, umugore wanje ngomba kumugira revere. Uwo ni umuhamagaro? Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Ni ikibazo gisa n'ikigoye bukeya, ariko kandi nacyo kirumvikana. Mu by'ukuri umuntu hari igihe ashobora gutekereza kuza guhabwa inshingano agasishakisha ku mbaraga ze. Iyo uzishakishije ku mbaraga rimwe na rimwe ushobora kubibona, ariko kandi bitari mu murongo w'Imana. Ubirwanira, ukabiharanira, ukabigeraho, ariko Imana ibona kuko mutajyanye nayo. Ibintu bavuga ngo hariho ibindi bintu byaharaye muri kino gihe, nyine ngo umuntu naba pasiteri, umugore wiwe araba visi wiwe, umwana abe sekereteri, umukwe cyangwa umukazana abe kontable. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni za minisiteri, abantu bagiye bishyiraho mu minisiteri yabo, ni za minisiteri zabo, agashaka kuyubaka kuko yumva ashaka kuyubaka. Ariko mu by'ukuri rimwe na rimwe tuba tuvuga kuko barya nabo badashobora kuba bafite umuhamagaro. Umuhamagaro w'Imana uba hose, kandi uba ku mwana wawe cyangwa umudamu wawe. Ariko hakaba igihe nabyo bikorwa mu buryo butari bwo, bitewe n'inyungu runaka umuntu ayiyumvamo. Ariko kandi bitavuze kuko umwana wawe yuhamagarwa, bitavuze ko umugore wawe yuhamagarwa, ariko rero bikaba byokorwa bitewe n'inyungu wenda umuntu runaka afite. Okay, wagiye wa pasiteri mu bihugu bitandukanye, muri Congo, mu Rwanda, muri Kenya, ugeze muri Amerika. Niye hantu hambere ugeze ukumva yuko iryo zina kwitwa ndi umupasiteri ufite abantu nyoboye biguteye ubwoba, kabate hano wateye ubwoba, iki gihugu mbayemo zakibamo gute n'izi ntama ubona kigoye mu buryo bwo kuyobora intama? Mu by'ukuri ntabwo navuga ngo ahangaha niho hari haremereye cyangwa niho hari haremereye, kuko byose bijyana n'umutwaro umuntu ufite, kuko iyo Imana iguhamagaye igushaka umutwaro, kandi wa mutwaro ukaba umutwaro w'ukorera Imana. Rimwe na rimwe aho ugeze ugasanga buri hantu hose aho wageze uhasanga hari intambara zaho, ugasanga hari uburemere bwaho, ahandi ugasanga ibindi byiza byaho. Ni ukuvuga ngo iwacu aho twari dutuye hari ibyiza byaho, twinjire mu Rwanda tuhasanga hari ibyiza byaho, muri Kenya hari ibyiza byaho, hano muri Amerika hari ibyiza zaho. Ariko kandi aho hose tuvuze niko hariho n'ibibi byaho na inconvenience zaho, kuko byanga byakunda haba hariho positive na negative. Mu buryo tudashobora kuvuga ngo saha niho haremereye kuruta handi, ahubwo icyo tureba mbese ni wa mutwaro uracyaho ufite, wa mutwaro ukugenda mu bihugu bitandukanye ubwo ufite wa mutwaro uraremereye kwa kundi wari usanganywe. Nicyo kibazo rero tugomba kuba tuzi, ariko umutwaro w'umuntu wahamagawe arawugendana kandi arawuhorana kandi akawuhorana igihe cyose. Impamvu nari kubaje gutyo, ari umupasiteri umwe waje hano muri Amerika, arantu namufashe video ndayigira iba no kumuhanye, aravuga ngo yaje gusanga ngo iwacu ngo warameze muri paradise, ngo wamanuke mu Rwanda no muri Kenya ngo abone yageze ku isi, ngo agere muri Amerika ngo abone ageze ngo ku irembo ry'ikuzimu. Ni umupasiteri muzukuri, numva ko ni nantu yagiye agira abona haragoye cyane ku buryo bw'ubugingo ni iwanyu.
mu byukuri uko yavuze rimwe na rimwe ubiye kureba ibyo yakurikije ni ukuvuga ngo iyi abantu tukiri iwacu ku isambu tugituye aho urabona niho abasaza bacu bose bagiye bahamagarwa bareba pasiteri bose bakuru bagiye bahamagarwa n'Imana batarize ariko Imana irabahamagara irabiyereka ibishurira mu buryo bukomeye bamwe ikabaheza kumenya kwandika batarigeze biga na rimwe bagasanga bazi gusoma bagasanga bazi kwandika bitewe mu muhamagaro wera w'Imana Imana yabahamagaye kandi bakorera Imana mu buryo bw'igitangaza Imana ivagana nabo Imana iganira nabo Imana ibakorera imirimo ikomeye muri kya gihugu cyacu cy'umurenge hakorwa ibitangaza bikomeye ku basaza bacu bahamagarwa nyuma abantu bagenda bimukira mu bihugu bitandukanye harya naho bagiye basanga buri hantu bagenda basanga intambara zaho ariko kandi naho ho bari bahakoze umurimo w'Imana bahakoze umurimo w'Imana kandi cyane ukuko warovuze ubwendo usanga hariho itandukaniro umurimo wo gukorerwa iwacu muri village no mu mavire bigiye bitandukana kuko hose biba bisaba imbaraga aho geze bisaba imbaraga aho bigeze bisaba ubushobozi bisaba kumenya itere ubwe gukorera mu murimo w'Imana ukamenya iyo tere uko imeze ukabanza ukayitekereza rero mwuko gutekereza ibyo zose nico gituma yagiye yavuga bati mu Rwanda nasanze ari mu isi hane ugasanga biri uko ni ukubira uburemere aba yagiye asanga harya hantu kuko byo bigiye bitandukana nimba atari banga pasteur niki kintu kiza cyishe mu kuba mu pasteur namba atari banga kuko usanga abantu benshi batangira kuba aba wa pasteli none se rutunka abantu bari muri Afrika bashaka kuza muri ibihugu Europe America hehe Australia baharanira kuza bafite ico kintu cyo kwitwa wa pasteli niki kintu kibaho hantu twe tutazi n'ubwo kuri reka mvuge utuntu tubiraho yego ijambo ryo nyine ku mupastori ni byiza Pahoro yabyandikiye Timoteyo igice cya gatatu rero ku murongo wa mbere yavuze amagambo agera ku 18 avuga hejuru uyu mupastori mwiza nyakuri. Yaravuze ngo umuntu wese wifuza ngo umurimo w'ubwepiskopi ngo aba yifuje iki umurimo mwiza. Ariko rero n'ukumenya kuko wa murimo uhaye uharanira, uhaye ukorera, uhaye urwanira gusana rya zina ryawe witwa. Yego. Icyo waruvuze bataya abantu muri iki gihe arimo kumva abonye flight agakenera gusengerwa agakenera kuza yarabaye pasteur cyangwa kugira ngo akore uwo murimo muzukuri nico natangiye yo kubwira ngo no kubanza kumenya ngo se uwo muntu afite uwo muhamagaro d'abord kwagiye kugenda kwagiye kuja mu Burayi kwagiye kuja muri America kwagiye kuja Australia ese uwo muhamagaro yarawusanganywe cyangwa uvutse uwo munsi naho niho handu hari fundo rikomeye ryo kubasha kumenya ngo se uyu muntu uhamagaye uyu muntu tugiye gushira muri iyi mirimo asanzwe rafite umuhamagaro cyangwa tumusengeye kuko tumuteze mu zindi nyungu ico gihe nico gihe urimo gusanga rimwe na rimwe ibintu tuzica nuko rimwe na rimwe dukora ibintu dufite izindi nyungu twishingikirijeho yego nico gico kiri mu kuba kibi rero ugasanga rimwe na rimwe dushizeho n'abapaseri batari mu muhamagaro bakajaho kugwa inyungu runaka okay ikindi nacyo nshaka kubaza umurimo kuko wakora none mu kinyejana turimo nuko wakugwaga ruguru hari tandukaniro rinini rikomeye hari apasiteri mbere yo kumutumira nk'umuvuga butumwa abanza kugweza budget y'ibimusabwa y'ibyagomba eske abo bantu bo twabatekereza iki ni umuhamagaro bashira imbere cyangwa ni inyungu z'umubiri wabo bashira imbere muri kuri ico uvuze ni ikintu naco gisa nkaho kigoye nimba kinahari amuntu kugutumira mwivuga butumwa cyangwa kugutumira ahantu kuja kuvuga ubutumwa kugira ngo wamamaze ubutumwa bwa Yesu Kristo numara ubwira abantu ngo mbere yuko ngenda banzugire gutya banzugire gutya ico gihe tuba twaye duta umuhamagaro w'Imana tuba twaye duta intego yacu twahamagariwe kuko twahamagariwe kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye rero kuvuga ngo bampamagaye kuza kuvuga ubutumwa nanjye nkabanza kavuga ngo banzugire gutya biba bigiye guhinduka nk'ikiguzi ariko umuvuga butumwa uragenda kuko biravuga ngo umuvuga butumwa zatungwa n'iki nivuga butumwa no kuvuga ngo kandi wagiye mu ivuga butumwa numara kugerayo
imana izaguherayo ibizo wumva warukeneye ariko wowe ntubisaba tubisabisha uragenda rimwe na rimwe ukagenda hariho umugabo wigeze kutubwira aravuga ngo we yagiye yiringiye kuko bazamuheza amafaranga y'amatike mwivuga butumwa ngo amare gushika aragenda avuza ubutumwa munsi wa mbere abuvuze bwa kabiri ku bwa gatatu batumire tuguherekeze baramuherekeje no muri gare kumbe yagiye adafite na tiki mutahana hayatekereza ngo baraza kumuheza amafaranga n'amatike baramwihorera wa muntu akaza tekereza haguma kurangiza inyuma ati se uku ndagenda gute imana yaje kumukorera imirimo n'ibitangaza ageze mu nzira aza kubona amafaranga amutwara ariko deja ku gatima yari yakajanye akavuga ngo agiye guhabwa iki amafaranga nkuvuga ngo nimba tugiye muvuga butumwa biri yatubwira mu ijambo ry'Imana niko Yesu yavuze yavuze ngo nimugenda ntimugatekereze ngo murajana iki muragira natwe uzagende gusa Imana izabana nawe muri yavuga butumwa igutungireyo iguheze n'ibigufasha ariko ibyo gushingizanywa ndatekereza koko biba byabaye hirya mu rongo okay izanduka cyangwa kuvuka kwa makanisa ya none yego nukubera iki ni n'ubukristo buke n'umurimo muke n'ukuba mu mwanya utari uwabo abantu kudasobanukirwa ibyo barimo kawusanga amakanisa atatu ane afite abakristo umwe babiri batatu batatu bane batanu nk'umupasiteri wa kera wabitubwira iki irya tukajya amakanisa menshi mu Banyamurenge muzukuri umuntu agiye kubivuga mu buryo bumwe ushobora kuvuga kuko ari ibihe bya nyuma by'imperuka biba bihari kandi bigenda bikurikira d'abord ugomba gutekereza ngo se iryo kanisa rigiye kuvuka cyangwa se ugiye gufungura d'abord ufite wa muhamagaro ugutuma kuza gufungura rya kanisa ikintu cyose gikurikiranwa n'intego objectif ugiye gukora na cakindo niba koko ugiye kugikora na wa muhamagaro n'Imana cyangwa niba ugiye kugikora muri zanje twavuze zo kuvuga ngo ugiye kubikora kugira ngo nanjye ngaragare nanjye mbone izina nanjye ngaragare ko mfite itorero nanjye ngaragare ko mfite uko ico gihe ubugiye inyuma y'umurongo w'ijambo ry'Imana rivuga ariko amakanisa kuba menshi mu isi niko ikanisa ryatangiye ari ritoya cyane rigenda rigwira ryaguka kugeza aho bivuga ngo tuzaruha tugere no ku mpera y'isi tugera twamamaza ubutumwa bwiza kuko mu butumwa bwiza bw'Amatayo 28 n'igice cya 18 aravuga Yesu amaze yarabwiye abantu ngo nimugende aduheza ordonance aravuga ngo nimugende mu mahanga yose mubatize abantu abizera bose mubatize kandi mugende mwamamaza ubutumwa bwiza rero kuvuka kw'amakanisa menshi ni ikibazo mu buryo umuntu ashobora kuvuga ngo se intego ari ya matorero aha yavukana ni intego yo mu ijambo ry'Imana cyangwa ni ukumenya ngo se ya matorero karavuka kubwira ari rya buri muntu wese uko yishakira gufungura ico naco nico abantu bagomba gutekerezaho cyane ugatekerezaho cyane kwa ngo se koko uyu muntu afite umuhamagaro umutumye kuza gufungura uriya murimo cyangwa abusuka ijuru ya murimo bitewe na cyacubero twavuze na za nyungu twavuze birya bintu byose ibimutera gufungura nico kibazo kirimo rero Sami kugira ngo tumenye ngo uyu muntu afite umuhamagaro cyangwa ni irari naho kantu gakomeye tutabasha kumenya kuri none okay ari ubwo bizari uzakubaho cyangwa ari wabitekereza kubutosabana n'undi ngo kubera ko mudafite kanisa rimwe ntibikabeho ibyo ngibyo nabyo kera biba bibaye nk'ubupagani gutekereza ngo tusenga n'umupasiteri ufite kanisa uruhande rwawe umuntu mureke gusabana buriya kera deja muba mwataye umurongo w'ijambo ry'Imana gufungura amakanisa menshi tibivuga kuko mutagomba gusabana n'abandi kuba muri mu mazehebu atandukanye mu makomunite atandukanye ni ukuvuga ngo icyo ngicyo kigomba kuba intandaro yo gutuma mudasabana mutagendererana mudakora umurimo w'Imana mushobora kuba mufite amakanisa menshi ariko kandi nika kwa kundi Bibiliya ivuga ngo muri ingingo nyinshi umuntu Bibiliya zitubwira mu ijambo ry'Imana umuntu agizwe n'ingingo nyinshi ariko kandi za ngingo zose zikaba zubakiye ku mubiri umwe niko uko twovuga ingingo nyinshi hano ntidushake tuvuga urugero hano muri Columbus mugane w'aba bahungu ngo hariho amakanisa menshi ni ukuvuga ngo ayo makanisa
nimba ari menshi ariko kandi agomba kuba afite umurongo umwe, agomba kuba afite intego imwe yo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Icyo nicyo niyo ntego principal, niyo mission yacu principal, kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo aho ababuzi n'abatabuzi, mubabuzi ukabakomeza ukabafortifia, abatabuzi mukabashakisha mukabazana kuri Kristo kugira ngo umubiri wa Kristo urusheho kubakwa. Kandi icyo kigomba kuba rero intandaro yo kuvuga ngo abantu be gusabana, abantu be kugwana neza. Ubu ngubu dufite inkuru iri gusakara cyane ya Bibiliya iri gusohoka ya Kinyamurenge. Turayitegereje ko numva ku wa gatandatu hazaba kumishyira hanze namba ari igitabo cya Ruka, ubutumwa bwiza bwa Ruka, ubutumwa bwiza bwa Ruka mu Kinyamurenge. Aba pasiteri mwe mu bya Kiyote murabyishimiye cyangwa muri kubinenga? Ya abantu babigizeho ibitekerezo bitandukanye, ariko mu by'ukuri nk'abanyamurenge k'ubwoko bwacu dushobora gutekereza kuko ari intambwe nziza, dushobora gutekereza kuko ari intambwe nziza tugezeho mu buryo bukomeye, kuko n'abandi bantu bose urabona Bibiliya yagiye yandikwa mu ndimi zitandukanye, zatangiye mu Giheburayo, Ikigiriki kiraza, Abaroma baraza, ni ukuvuga ngo begenda mu Kilatine, mu Cyongereza, Igifaransa, Ibiswahili, noneho abantu nabo baraho baragenda bandika kuko hariho amagambo menshi yo yagiye yandikwa muri Bibiliya usanga yanditswe mu Giheburayo kandi akakandikwa n'Abayuda bakayandika bakurikije nabo imico yabo. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe kuba natwe tugiye kugira Bibiliya yacu mu by'ukuri ivuga mu rurimi rwacu ni byiza cyane, kuko bizafasha cyane kurushaho gusobanukirwa neza, kumva buriya nta kindi kintu cyiza nko kumva mu rurimi rwawe kavukire. Iriya ni intambwe nziza njyewe nshobora gushima no kubankuraje cyane kubwira bene data bagize uwo mugambi n'uwo mutwaro, kuko Imana igomba kubaja imbere ikabamurikira cyane, ikaba iziyerekwa ryaguse kugira ngo uriya murimo be kugarukira gusa ku butumwa bwiza bwaruka, ahubwo bagure ejo bundi n'ejo bundi tuzobe dufite Bibiliya yacu neza y'Ikinyamurenge. Ku bashobora kwitokeza bavuga yuko ari Antikristo n'imperuka yaje ngo abanyamurenge batangiye kugira Bibiliya yabo. Ugiye kwibaza icyo kintu watekereza ari amoko yose duturanye, ababembe kuriye bagira Bibiliya yabo mu yabo, kuriye babigize nabo initiative baratekereje, baratekereza barayihindura bashira hasi. Haba hagomba kuba hariho abantu babisobereye bazi ubwo buryo, si ugupfa kubisuka gusa ngo uvuge ngo ugiye kuza guhindura Bibiliya mu rurimi rwawe, kuko hariho amagambo yifashishwa, hariho amalibrary agomba kwifashishwa kugira ngo muhindure Bibiliya mu rurimi rwawe. Kuko si twebwe umuntu wese uhaguruka akavuga wenda ngo ninzaduka ngo ni Antikristo wuje, wenda yabatekereje hafi, kuko n'abandiga bose n'andi moko yose yagiye yabihindura akurikije indimi zabo, kandi kuri entere yo kugira ngo abantu barusheho kumva neza icyo ijambo ry'Imana rivuga. Pasiteri namba atari ibanga, umva nusubize, wari umuyobozi kuva muri Kenya no muri Congo n'andi murwa no kwabitubwiye, haniho ufite iyihe vision? Sinzi ko icyo kibazo cyari kirimo mu biganiro byacu. Oya, ni ikibazo ugomba kubaza. Urebye irakomeza nangaho, kubera ko uri umushumba kuva kera ufite itorero ayoboye. Mu magambo makeya, njyewe ndi umuhorebu. Yego. Mu by'ukuri nabayeho muri Horebu, natangije iryo torero, turi kumwe n'abantu bakeya, dutangira umurimo ari mutoya, Imana iradufasha uraguka urakomera. Umwaka washize wa 2022 na gatatu plito tangira nibwo baje kumpeza inshingano zo kuba representant w'iryo torero rya Horebu ku isi, kugeza n'uyu munsi wa none, nubwo ndi hano muri Amerika ariko ndi umuyobozi waryo. Rero muri iki gihugu narahageze ntekereza kuvuga ngo ntangire iyo vision mu kino gihugu, kuko bene data benshi nasanze kuri uyu musozi banganirije ko cyane ko tugomba kubana tugakorana, ariko rimwe na rimwe nyine mbabwira kuko muzi ukuri numva kuko uwo muhamagaro ufite n'iyo vision kiyifite. Kugeza uyu munsi wa none nshobora kuvuga kuko nk'iyo muhorebu, kuko sindatangira icyo gikorwa cyangwa se iyo vision ku mugaragaro, ariko ni umugambi tugifite ukiturimo, wenda igihe nikizagera
tuzabamenyesha none twitegure ko tuzaje guserebura umunsi mukuru wo gufungura ore mu muri Amerika eh ntabwo biraza ariko ni biza tuzabibabwira yego yego oya nabwo zari ziza kubimenya cyane kwera kuri umuyobozi witorero giza kandi y'Imana rikomeye rikorera hantu hatandukanye yego okay ubu ngubu turi mwisi ibibazo byinshi akamuzite ibibazo mu murimo w'Imana hari nyinshi z'urwenda zivuka bamwe akitana barunyaka abandi na barunaka mwe nk'umurongo wanyu kwa pasiteri batubanjirije bakera bakuru batavutse nka uyu munsi mwakira gute ziranyigisho z'ubuntu mwakira imaza cyangwa nabo naba Kristo bigendera muri z'ukuri biragoye kubashaka gutekereza kuri ico kibazo kandi ni kibazo gikomeye kuri sensible muri kino gihe cyanone ikintu kishanye n'inyigisho zigiye zitandukana bamwe bita kuko ari inyigisho z'ubuyobe abandi bakazita ko ari inyigisho z'ukuri muri uyu mwanya tekereza kuko tudafite umwanya wenda uhagije ngo dusobanure ku buntu bwa Yesu Kristo kuko twese uko tungana turi abanyamuntu twacunguwe kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo turiho kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo tuzaja mu ijuru kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo no kuvuga ngo ubuntu bwa Kristo buraduhagije gusaka bamwe ijambo rimwe Pawulo yandise yavuze ngo ntitugomba gukora ibishyaha ngo niho ubuntu bwa Yesu Kristo bukunda ngo bugire gute ngo busagirwe bwishye rero gutekereza kuko hari inyigisho z'ubuntu kandi natwe twaracunguwe kubw'ubuntu umukristo wese ariko kubw'ubuntu bwa Kristo ntekereza kuko ubwo buntu abo babugiye gusa naho bugiye kutujana hanze y'ubuntu sinzi nimba mashije kubivuga neza ndasubiramo mvuze kuko twacunguwe kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo kuko ijambo ry'Imana yatubwira mu Rwanda kuri Galatia ibice 2 n'umurongo wa 4 biravuga ngo igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereje umwana wayo aza kuvuka mu isi kandi cyo gihe twari turiho tutafite Imana rurema twariho nta byiringo by'ibizaba dufite twariho nta kwizera dufite twariho Yesu Kristo amaze kuza atugirira iki ubuntu kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo araza aradushungura ducungurwa kubw'ubuntu n'ubu turiho kubw'ubuntu bwa Yesu Kristo muri iki gihe rero haza ikintu kivuga ngo hariho abantu bitwa abanyabuntu b'abanyabuntu rero muzukuri nico kintu jewe ntarasobanukirwa n'uyu munsi kandi ariko nari nkubwiye ngo wenda abantu bicaye hasi bagafata umwanya uhagije tukakiganira kuko ni sijeni ni cyane iyo kuganira hejuru y'ubuntu muzukuri ngatekereza ngo se ni gute abantu bavuga kuko abantu b'abanyabuntu badanganyise cyangwa ni gute bavuga ngo bari mukuri ni ukuvuga ngo ugomba kubanza kwitegereza neza izo nzira zombi ukabimenya neza ubwo buntu kuko abavuga kuko abanyabuntu badanganyise bavuga kuko abo banyabuntu bavuga ngo tukomeze dukore ibyaha ngo ntacu ubuntu bwa Yesu Kristo burimo wakora ibyaha waba gute uri mu buntu bwa Kristo kandi ubuntu bwa Kristo tuzi gukuri tibutwemerera gukora ibyaha kuko bivuga ngo wabyawe n'Imana ngo ntabasha gukura gute gukora icyaha rero ngahantu hagomba kuba ahantu ho kwitiba kumenya neza eskerelema ubuntu abantu barimo gutwemerera gukora ibyaha kuko niba mutwemerera gukora ibyaha ubwo si ubuntu kuko ubuntu bwa Kristo bwaraje ngo budutandukanye n'icyaha kandi tukaba turiho turi mu buntu n'ubuntu twagiriwe n'uyu munsi twicaye aha n'ubuntu bwa Kristo uteye kuzozana muri bajya bita abanyabuntu tuzakorana ikiganiro twaraganire nawe arambwira ngo nta munyabuntu ubwira undi muntu nakore icyaha ati bicho bakora gusa bagukangura kumenya Kristo ati numara gutunga Kristo nta mwanya wowe ugura ngo ukubwira ngo reka kino cyaha numara kumutunga muri wowe wewe iyo kakwinjiramo azakubuza kiri aca ya ifyo ibizo bavuga aho ngaho ni reality kuko kwizera Kristo Kristo ni we muri byose no kuvuga ngo Yesu Kristo ni we shingiro ry'ubutumwa bwiza iyo tumufite koko aba ni we no kuvuga ngo ubugingo bufite Kristo ntibushobora kugira gute gukora icyaha ariko rero Sami hari inyigisho hariho nayo makuru
abantu bagenda bakira ndavuze ngo sinejira muri sije cyane abantu bagenda bakira bavuga kuko ngo abantu ngo nubwo wogenda ugakora ibyaha ngo ari kurakomeza ukitwa umwana wa runaka ngo ntabwo wabuciwe abantu bagasa nabaza inyorosho ukuntu ariko kandi bibiri tugira ngo umuntu wabyawe n'Imana ntakora icyaha ariko namagambo wumvise nkawe naje numvise ntabwo muri cyane n'umunyabuntu wabikumva ntabwo turi cyane n'abanyabuntu ngo wenda tu discussing tuganire kumve ico bavuga ku buntu ariko mu zukuri jewe numva kuko kuri ico kintu abantu bagomba kuganira mu buryo bwimbitse mukamenya relema ese ubwo buntu bavuga n'ubuhe n'ubuntu budukura mu buntu bwa Kristo bukatujana hanze y'ubuntu cyangwa n'ubuntu butwinjiza muri Kristo Yesu wazanyemera ko nzamuzana akadusobanura ibyo bintu turi kumwe cyane simpaka ibazadusobanura ibintu tuzaba twumviza rero gusa ikintu gihari nyine kuko wari ubivuze ntabwo twemererwa kuja impaka nk'abana b'Imana nk'abakristo ashobora gutanga ibitekerezo byiwe nanjye ngatanga ibyanjye kandi dukurikije ibyanditse ku bitekerezo dore ibi byose kuko idufite kataloge iyi biriya kurya umurwayi kwa muganga uzi ugenda bamara gushaka kwa muganga bagutora ngo bavuga ngo ni malaria cyangwa ni iyindi ndwara bazabaza bakaguheza urupapuro ndagira ngo urarwibuka kugira ngo ugende uzanywe imiti gutya nuku ibyo nabyo natwe dufite kataloge yacu dufite ikintu kituyobora ni bibiliya no kuvuga ngo ibitandetswe hirya y'ibi abari amagambo yacu twiremera ariko dufite ibyanditswe byera bifite ibyo biduhangura bifite ibyo bitwigisha kureka no gukora no kuvuga ngo nabo bagomba kuza nimba bahari akadusobanurira ubwo buntu butwemera gukora ibyaha n'ubuntu butatwemera gukora ibyaha ariko njye wese kuko ubuntu bwa Kristo nta muntu n'umwe buheza uburenganzira bwo gukora icyaha. Okay, urakoze cyane. Reka twatwihuta ari ikindi kibazo kimwe shaka ko usubiza bamara tukaja nka pati tu y'ikindi kiganiro. Muri Amerika hari itegeko rihaba rya 1503 bivuga ko umupasiteri wese uhawe ubuzima gatozi cyangwa wemere nk'umunyamerika agomba gusezeranya abatinganye ko mu bwoko bwacu byibura abazungu barabyumva hari tutubona banataka mu makanisa yabo iminsi mikuru y'ibidayimoni kandi ari abakristo bakabishyiramo ibihaza n'ibiki nk'abanyamurenge icyo nibukizaga iyo ugitekereje wowe ucumva umutinganye naza mu rusengero rwawe umushingire bizagenda gute cyangwa uzamu za appointment kuzageza koze divorce utarashiye mu zukuri icyo kintu ncumva gutyo kuko iyo baguhaye license uba wemerewe gushingira nawe abantu ukagira ugize ushobora gutekereza ngiye ko ari ubuhanya ubugize bakinjira mu rusengero rwawe ubugize ikibazo ariko kandi kuri twebwe uko dukurikije ico bibiliya ijambo ry'Imana rivuga yego yewe sinabashingira kurikije bibiliya kurikije imyizerere nahawe n'uburere nahawe bw'ijambo ry'Imana umutinganye sinamushingira kuko ari kizira imbere y'amaso y'Imana. Okay, urakoze cyane bakunzi bacu turabakunda. Imana ikomeze ibagire neza, Imana ikomeze ibarinde. Mwebwe mwakomeje kubana natwe muri kiganiro. Turakomeje ntabwo duciki yangaha ahangani ku Muhanyi TV. Tukaba turi kumwe na Evariste Joshua TV. Iyo ni indi televiziyo nayo iri kuzamukana muri Columbus. Mu byukuri turabakunda cyane, mukore subscribe mukurikira ibiganiro byose. Pasteri tugiye kwifashisha mu minota 20 cyangwa 30 udusobanuro kintu yaba ari njewe yaba ari n'abandi ibintu byinshi tugenda tugiramo confusion kuri ra ntambara y'abanyisiraeli dukumva ngo baravukana kubonga se abantu bavukana bate n'abayisilamu uvuga nyisiraeli ngo iki na biki abayahudi biki ndabibaza kuko je bimwe simbizi hari n'abandi batabizi iri ya ntambara y'abanyisiraeli bahora bagwana buri gihe iterwa n'iki hamwe mwize bibiliya muzi byinshi kuturusha ngo tubwire iki kuri ra ntambara. Ya urakoze cyane, cyo kibazo ni kibazo ciza cyane kandi muzukuri abantu benshi bari kwibazaho muri kino gihe cyanyuma kuko bari abantu na abantu bavukana jambo rya mbere shobora kubwira no kuvuga ngo iyo tureba ibintu bya Palestina na Israel tubirebera kuri no kuvuga ngo Ibrahimo yabyaye umuhungu we witwa Isaac ariko kandi uwo Isaka yari yamuhawe nk'umwana w'isezerano ariko biratubwira kuko Ibrahimu amaze guhabwa isezerano rivuga kuko azabyara byaragiye biratinda
ngo yimare gutinda amaze kugera mu zabukuru imyaka 90 na Sara bamaze gusaza bakecuye. Sara aza kubwira Ibrahim amugende inama bari bafite umugara gukaza umunyegiputa kaza bitwa Hagari akamubwira ati wabyariye uyu mukobwa ukamujara ho umwana niyenda ko ariwe amasezerano yacu ari buzaza umuntu byacu. Ibrahim ataratekereje bya bindi yavuganye n'Imana ahita yemerera icyo umugore wiwe Sara amubwiye aragenda bavyarana na Hagari umwana w'umuhungu amwita Ishmaeli. Nyuma yaho Imana yongera kandi kugaruka ku Ibrahim iramubwira ngo mu rukirigi rwawe Ibrahim na Sara nimwo navuze ngo nzaguhera umugisha. Musi umwe Ibrahim ngo yicaye munsi y'ibiti z'umwere aho yari ari imbere y'urugo rwe kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo aza kubona abashitsi bamugendereye bamusangaho babashitsi ngo aza kubazimana amaze kubazimanira iko jambo ry'Imana ritubwira ngo yabwiye umugaragu we aje kuzana ikimasa arakisogota ngo aheza Sara agitekesha amata babashitsi ngo bamaze kurya ngo baza kumubwira isezerano baramubwira ngo Ibrahim nitwongera kandi kugaruka ikindi gihe kiki umugore wawe Sara azoba yose umwana w'umuhungu. Sara ngo aho yari mu mahema ngo araseka ngo aseki baramaze asekwa sese ariko mu byukuri yarasekejwe n'ikintu yaratekereje koko kidashoboka wenda umunsi umwe ngo Sara abona kakanda kari guseka ngo yamagenda mu nzu abwira Ibrahim ngo aramubwira ngo uhereye none ngenda wirukane uriya muja umwirukanane n'umwana we bagende. Ibrahim byaramugoye mu travaya ariko kandi kuko yumvaga adashaka kubabaza umugore wiwe yafashe Ishmaeli aramufata na nyina arabajyana abaheza imvumba ngo batekere imvumba y'amazi baragenda no mu ishyamba ngo bagereyo abasigayo aragaruka. Ukurikije iki jambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cy'Itangiriro bikavuga ngo nuko bagenda urugendo rurerure iyo bakageraga Hagari n'umwana niko ijambo ry'Imana ritubwira ya mvumba y'amazi ryahamba Ibrahim yabahaye rirashira ngo rishire umwana atangira kuraba n'inzara. Hagari ngo amuva iruhande aragenda ngo ajya ahantu umuntu yateribuye bati umwana wajije guhwera bari kumwe. Marayika w'Uwiteka ngo araza aramusanga ngo ahamusange ahamubwira amagambo akomeye ngo ahamufukurira amazi yanavuze n'ijambo aravuga ngo Imana ireba musanze n'ahantu yasashimwe cyane Imana ireba isanze n'ahantu n'ahantu wogera Imana itagusanga ibwira nti ibwira Hagari bamare Imana ivuga amasezerano akomeye kuri ya mwana iramubwira ngo genda ngaya amazi uheze umwana wawe ahembuke kandi uri nawe nzamugira umuntu ukomeye ngo nzamuheza ku butunzi bwo munsi butaka azakomera nzamuheza ku butunzi bwo munsi butaka azaba umurwanyi azatungwa n'amaboko yiwe azaba umunyentambara azirwanaho aragaruka. Ibrahimu na Isake baba bantu b'amasezerano no kuvuga ngo haba Israel Isake ahinda ku mwana w'isezerano umwana w'amasezerano Hagari nawe n'Ishmaeli nawe aba n'umwana hariya wahawe nawe umugisha wibuke ko nawe yahawe umugisha wase Ibrahim. Biragenda rero amateka ya Isaya ni menshi sino birambura wenda byose tubwira kuvuga ngo wenda tuje kuki waruvuze kiriya ntambara biba gutyo abana barakura baragwira bamare kugwira Israeli niko byagenze iherezo ryaga nyuma yo marayika gucukorera ari nokuvuga ngo nawe yongeye kandi kusuranira nyina baragenda kandi kera bari bahawe umugisha baragenda barasubirana nawe aragenda arabyara aroroka arakira nibo bari yabarashise kwa se niba ntiyaga kwase nibo bari yabarabo bose ubona bari yabose abertine bose bakomoka kuri Ishmaeli abayuda nabo babajwishi bari ubona babisayeli bagakomoka rero ku Isake. Isake yabyaye abana babiri Yakobo na Esau. Yakobo abyara abahungu 12 nibo bava mu miryango ya Israeli. Muri izo nzu zabo izi 10 zagiye muri Samaria izindi nzu zibiri zisigara muri Yerusalemu ni ukuvuga ngo abo bose nabakomoka kuri nde ku Isake. Ishmaeli nawe afite abari abantu bose bagenda bagute bamukomokaho rero abantu bose bamukomokaho wibuka ko nabo bafite isezerano
kuva rusho gihe rero baba batangira kugira gute kugenda barebana nabi barebana kuko baravukana jambo rya mbere none ubu ya butaka rero byaje kugera igihe kugira ngo wenda tuduze kugera ku ntego y'ikibazo cyawe byaje kugera igihe Israeli iraterwa yagiye iterwa n'ibintu byinshi babanje guterwa n'inzara igihe abana ba Yakobo bagize inzara igihe cya Yosefu agiye muri Egiputa bagira y'imyaka 130 ariko kuko isano bari bafite ngo imyaka 130 ishize bose bahongera kandi bagaruka bava muri Egiputa baje mu gihugu cyabo no kuvuga ngo ico gihe bagiye bahura n'intambara n'inshi abisayeli bajyanwa na zashuru bagenda banyagwa bagenda bahura n'intambara za Siriya izindizi bagenda banyagwa abantu bakadeneza babajyana iminyago biragenda kugeza Israeli isa naho irangiye baragenda bagira imyaka 70 ejo bundi kuko nibwo bwanyuma baje mu minyago Babiloni bagize imyaka 70 kuko Yeremiya yari yarahanuye aravuga ngo muzagira imyaka 70 ariko iyo myaka 70 nirangira muzongera kandi mugaruke reka twihute ejo bundi kuko amateka avuga kuko ejo bundi muri 78 nibwo Israeli yongeye kandi gutahuka nibwo bongeye kandi kugaruka basanga Israeli yarazimye ku ikarita y'isi tibaho barongera kandi baratahuka rero batangira kwiremarema batangira kwishira hamwe ariko bishira hamwe gute basanga igihugu cyose gacafashe mwene se Ishimayeli bene wabo barage bakoma ku Ishimayeli niho bafite ubutaka bwose bafite ibiye bihugu by'abarabu minere zose z'ibitoro ibintu zose nibo n'abanyentambara n'abanyembaraga kubera ryasezerano wibuka isezerano Imana yabavuzeho uzaguhaye ubutunzi kandi uzabukomeye buriya ni ryasezerano rya Ibrahim bafite Israeli nawe Yakobo nawe afite umugisha wiwe ari we Isaka twavuze nawe umugisha wiwe wo kuzogera kandi kuragwa kya gihugu none gye abajufu bahunze bava muri Israeli ababo bafashe igihugu kirarangira kirafata Palestine igihugu cyose kirarangira kihinduka icy'abarabu ni ukuvuga ngo Israeli hayo hasa naharangiye nahashize ngo bagaruke geje ubundi muri 2008 niho batangiye kandi kongera kuyubaka niba wibuka muri diskuru ya Netanyahu yavuze y'imyaka ya diskuru yawe y'imyaka 70 yavuze ngo amagambo akomeye ayava ngo minsi mikeya nibwo tubaye igihugu minsi mikeya nibwo tugize arme minsi mikeya nibwo tugize technology minsi mikeya nibwo tugize avugenda avuga ikintu ku kindi avuga kuko Imana yabanye nabo mu buryo bukomeye bagenda bagera ku bintu bikomeye mu minsi mikeya ariko nanone hakaba hariho ibintu by'amasezerano y'Imana ziya ntambara ariko ariyo tugarukaho kuko niyo warubashije abantu muri kino giye kuba ribaza ngo se ko bigenze gutya iyi ntambara se uko ibaye intambara ya gatatu y'isi ese iyi ntambara niyo ntambara y'imperuka ivugwa mu gitabo cya Daniyeli no muri Ezekiyeli ndetse no muri Ufunuo abantu bagenda bibaza ariko ngiye nkavuga ngo iyi ya ntirabayo kuko biravuga ngo hazagera igihe amahanga yose ahagurukire Israeli yose ngo bayizenguruke bayigote ubu ngubu Israeli iracyafite Amerika iracyayishigikiye abongereza mu Burayi buracyayishigikiye nubwo ibihugu bimwe na bimwe bigenda byinjiramo ariko ntibirahaguruka biya za Iraq ntizirahaguruka zose zina ubushinwa ntiburahaguruka za Siriya ntizirahaguruka ariko ico gihe nimubona ico gihe kirabaye amahanga yose arahindukiye arebze kuri Israeli ico gihe ico gihe muzatangira kumenya kuko ari imperuka nico cyitwa ico imperuka niyo usanga mu gitabo ca Ezekiel 38:39 intambara yitwa ngo ni Gog na Magog iyo niyo izabera intambara ikomeye y'isi izaza kurangizwa n'umwana w'intama wenyine amanutse ku musozi wa Mezayituni ico gihe ariko iyi ziracyari intambara zikaba zisuganya zo mu bihe kandi n'izi nazo ziranditswe mu ijambo ry'Imana ngo amahanga azaza 78 no kuvuga ngo iyo twitonda tukagenda dusoma ibyanditswe tugenda tubisangamo tugenda dusanga muri iyo ntambara ariko mu by'ukuri ico shobora kukubwira no kuguhumuriza kuri none iyi ntambara ntiraba intambara yo kurimbura Israeli gushireho ntiraba intambara yo kuvuga ngo ni intambara y'imperuka y'isi kuko intambara ya Magogi na Magogi iratangira ariko amasezerano y'Imana avuga ko izaza usomye n'ibyanditswe byera bivuga ko kwintambara turacyayitegereje iracyaza nubwo abantu benshi muri kino gihe bahaye bavuga ngo iyi ntambara igiye kuza dore ku bihugu byinshi biba bigenda bisatira byinjiramo ariko mu by'ukuri intambara y'imperuka bavuga ntabwo yari yaza none iyi ntambara iyo
y'abanyisirayeli kubera iki isirayeli yigwanyije mu ntambara ari umwana mutoya ari umukuru ari umugabo ari umugore ari umusaza ari umukecuru azabura amahoro ivuze iki ku muntu kandi ko numva ko muri isirayeli abantu benshi batemera na Yesu none bivuze iki urakoze cyane intambara ico kintu cyonyine uvuze ni ikintu kinini cyane uvuze ko umuntu wese iyo ntambara imukoraho akumva umuntu wese abantu bose baracamutse abantu bose bayibazaho abantu bose bayiba kuko uriya ni umugabane w'Uwiteka bariya ni abantu bakomoka bafite isezerano ry'iki ry'Imana uko biri kose Isirayeli iri ku isezerano ry'Imana nico gituma abantu bose iyo babonye intambara ibaye ku Isirayeli bakomuza hagatima bakavuga ngo se ibyanditswe zoba byenda gusohora ibyari byaravuzwe kuri Isirayeli zoba byenda kugera noneho igihe kirageze ngo bya bindi byayivuzweho bigiye kugera kandi niko kuvuze bamwe abenshi minorite bakeye nibo bemera Kristo abandi n'icyage ngo baracyategereje Masiya kwa kundi ariko mu z'ukuri iriya ntambara rero ni ahantu bo abantu bose bareba bahanze amaso muri buriya burasirazuba bwo hagati hariya abantu bose barahatumbiriye abantu bose ko barahareba abantu bose bahanze amaso batekereza iki kuko nari mvuze ngo nuko ari intambara rimwe ikintu cy'isezerano rikomeye nico gituma abantu bose bumva bari très sensible kubera ya ntambara kubera gusanga abantu benshi babogamiye kuri Israel batabogamira kuri bari abandi kandi nabo barahawe umugisha mu by'ukuri rimwe na rimwe impamvu abantu basa n'ababogamira iteka ryose minority yangwa kuri ya minority ntikundwa intambara dushake kubokwa mu ikomoza ni wacu yego uyu hawe ureba iwacu turi minority tubwoko tra minoritaire muri Congo kandi ico gihe minority igirwa no kwirwanaho minority yitwirwanyeho ngo yihagarareho yirwaneho iteka irashira no kuvuga ngo abantu baza bumva minority bava abantu bose bumva bafite impungenge za Isirayeli banayagarirwa bagira gute nuko babona n'abantu ba minority bakeya ku isi barengana ariko kandi badashobora kurenganurwa ntajwe iyo barenganura kuko bagomba kurenganurwa n'iki n'imbaraga zabo bagomba kwirwanaho bakirenganura kuko abantu bose baherera ahantu hari imbaraga abantu bose bareba ahantu hari imbaraga akaba ariho bagira gute baherera kubera kuko bahafite inyungu muri nyuma utese bahafite iyi inyungu ariko kuko nshobora kubivuga muri iki gihe mu by'ukuri abantu babona Isirayeli isa naho irengana kuko irengana kuki irengana kuko bagiye bayaka ibindiro byayo kiragenda igerageza nayo ngurebe ko yokwagura kandi noneho umvire rero niba bakura hariya mu kandi ka Isirayeli karangana buke bavuze ngo barindire hariya barwandire hariya nukuvuga ngo babagiye kubasenya bakabishyiramo tiburinda ngo bagere ku mwanzi hamasi mugere ku mpaka wawe igeze ku mpaka wawe bigeze Travive igeze Travive na ari cyangwa se bigeze Yerusalemu kera bakabinjiye hehe muri capital kabirafashwa cyo gituma bagenda barwanyiriza umwanzi wabo hirya y'imipaka kugira ngo atabinjirana none se nko nabonye igihe Isirayeli nyine isiyo ku ikarite y'isi hari ukuntu bagiye banywa kuri gaz irwirashira kuri none ariko njye nkibaza kubera iki ku bantu bavukana abantu babogamira kuri umwe kandi ugasanga kandi imyumvire y'abantu ngo kubera Yesu Kristo bakumva ko abanyesereri batoje amakosa ico ngico so kuri reka mbakubwire uke uvuze ngo bagiye banyoha ngo ugasanga ngo ahandi niho hanini ntabwo ibyo tekereza ibihugu by'abarabu uko bingana ko twavuzaga ku Ishimayeli ni ukuvuga ngo ibihugu by'abarabu byaokipse uburasirazuba bwose Isirayeli se iri ahantu bangana gute ukwezanyije n'ibihugu by'abarabu ni ukuvuga ngo bariya bavukana nabo bahokitse antite yose barayimara Isirayeli kiyashakisha uburyo nayo yokongera kandi kuyubaka ikongera igasubiraho igenda igarura ya mipaka yabo kiragenda igarura ibihugu byabo imipaka yabo ntabwo iratera ahabo hose ntibarahayigarurira mbese ntibayigarura gazi zisanga muri Isirayeli none zose buriya ukuriya rwose neza kwa gashene kabo kose bageza ngo kagarure wasanga ariko nanone urabona Isirayeli iracara ahantu hatoya kandi ahantu watoya mpamvu akantu kaza ikamihaguruka n'imbaraga zose ni ukugira ngo n'akarya gatoya bafite batakakwa ariko ni intambara y'abavukana ni intambara y'abavukana intambara y'abavukana kuriya
baravukana baraziranye bafite umugisha bose kandi ukomoka ku Mana bose bose Imana ari Ishimayeli Ibrahimu yamuhaye umugisha ari Isake yahawe umugisha kandi bose bakomoka kuri se Ibrahimu twe ba rubanda nko biducyangisha urumva bose bahawe umugisha barapfa iki iherezo ryawe ni icyo bapfa hariho muri Bibiliya kandi hariho bivuga hariho umwana w'isezerano ugomba kuba muragwa ubundi uwo ni Isake yego akaba na Ishimayeli nawe warazwe kuko azakomera nabo akazagira imbaraga ndetse akazaza yirwanaho ni ukuvuga ngo uwo ni Ishimayeli ariko umwana w'umuragwa w'amasezerano ni Isake ni ukuvuga ngo n'umwana w'umugeni n'umwana w'igishuba ziko izo ni birebire iyo yobiyindisije tugiye kuza kubivuga umwana we umugeni aba n'umwana w'igishuba ziko no kuvuga ngo iyo nayo yobiyindisije reka tuge tuyihagarika iyo ngaho iraturenze titworwa tuyimenye okay pastor tugana ku musozo yego isaha igiye kwenera gukora ikiganiro arantu nasimbye kandi nakomeje kubaza tuyitangira muzukuri mu miwagi ukora pastor wize teoloji cyangwa no gusoma gusa ya urakoze cyane nke busanzwe nize ecole primaire ndayirangiza niga ecole secondaire mfite diplome d'etat maze kwirangiza niga imyaka 3 ya teologia fata igrade no mugradi wa muri teologi none se umuntu wa pastor rusa agomba kubaza bibiliya agomba kubaza teologi cyangwa nimafunga n'avuga ahariho aba pastor benshi cyane cyane kubona bikubwiye ababyeyi bacu batubanjirije bagiye babashumba batareze biya ariko babasha gukura ibintu byinshi bikomeye mu gihe cyabo ariko muri kino gihe dushobora gukangurira umuntu wese aka ushaka gukura umurimo w'igipastori akawukorera wigiye kuko nizo byiza nibyo bihesha umugisha kuko iyo ukoze ikintu waraciriye urushaho kuyikora neza kuruta uwakikoze atacigiye ariko kandi abantu bahamagarwa n'Imana akamupaseri yarahamagawe n'Imana kandi ntiyige biya kandi akamupaseri mwiza ariko cyane cyane akarusho buko yagomba kuba afite ishuri kuko ntiwaza kuba umuganga nguze gutera isindano umuntu utarenze ikiganga nguje kuba umwarimu wo kwigisha abana ku itaburo utarenze ibyerenye n'uwezi ico naco byakabaye byiza umuntu wese nawe ubwiye kuza kwinjira muri by'Imana yakagombye guca ku ishuri rya Bibiliya kugira ngo ahabwe imirongo yo gukora mu neza ariko wize utize ushobora kuba ufite umuhamagaro w'Imana kandi ugakora umurimo w'Imana yego okay nyuma y'umuhamagaro pastor hari umuntu wari ugira nka role model wawe uwe muri bingi uko bavuga mu pastor namwigiye byinshi yaramfashe imwe nareberagaho yanteye imbaraga bituma nja muri uyu murimo mbese niwe ngenderaho kabisa cyane cyewe umuntu wese agira mwarimu wiwe mwarimu wiwe wakwigishije umuzeyi wo mwuka yewe mbatizwa amenye ubwenge hari umugabo pastor yarahamagawe witwaga Rugagaza yatumwe kwitorero iwacu kugishije iwacu ahantu witwa mu Bikuba ahatubera umwarimu imyaka 9 ari mwarimu waje niwe wangeze ku umudiyakoni tubana nawe mukuriraho tumenye ubwenge turataramana turasengana aratwigisha amaze guhamagarwa afite tuza gukorerwa n'umushumba wacu mukuru Eliya Mushapa aratorera ageze mu zabukuru adusigiriza uwundi muzeyi witwa Revera wa Gasore Aaron ubu ngubu niwe muzeyi wacu dushobora kwiratana kuri none niwe dusigaranye uvuze uri wa mbere mwabanyaka 8 Rugagaza Rugagaza n'umpasiteri wasigaye mu mitwe y'abantu benshi cyane ahari twebwe ntitwigeze tumubona ariko muzukuri w'umurimo w'uko yawukoraga niki kintu yakoraga umwibukiraho nza numva ngo namasengesho agatera nk'ubwo niki biki woba kutubwira mu myaka 8 mwabanye na Rugagaza muzukuri muri iyo myaka namubonye ibintu byinshi cyane ushobora kuvuga mu bikeye yego icyambere namubonyeho yari umuntu uvuga ukuri no kuvuga ngo yego ni yego na oya ni oya cyane cyambere kindi cyakabiri yarwanaga ko cyane gikomeye umuhamagaro yahamagawe n'Imana igaza bakavuga ngo umuhamagaro wanjye si nubwo abanyabyinshi ni umuhamagaro wanjye ku giti cyanjye yubahaga umuhamagaro yahamagawe n'Imana kuta
kumva abantu n'ibindi cyo ni cyakabiri naramubonyeho cyagatatu yari umuntu w'umunyamasengesho mu buryo bukomeye yasengaga mwagira mwishira nk'ihuduma mukumva uburyo asenga agafata umwanya muremure wo gusenga ubundi yari umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana yari umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana yari yarahamaga ku butumwa yaragenzagenze muri Hope Plateau hafi ya yose agenda uvuga ubutumwa yagiye i Burundi yagiye mu Rwanda hose aho yahavuze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo muzo kwitumibukira ku bintu byinshi byinshi yari umukozi w'ingenzi kandi w'agaciro iyo bitse rugagaza nabamushapa n'abandi bapasiteri byenda batambutse ukibuka imirimo bakoze ukareba n'ikinyejana turimo bikwibutse iki muri wowe Mu by'ukuri tugenda tubabara rimwe na rimwe iyo tubona indangagaciro zagiye ziranga ababyeyi bacu bo hambere abo ubu ngubu zigenda zitakara zigenda zitakara ukazibona mu by'ukuri hariho difference ukabona hariho difference z'abambere n'abubu ariko kandi bitavuze kuko abubu nabo bashobora gukora ibintu bikomeye bahagaze neza muhamagaro bashobora gukora ibintu bikomeye ndetse biruta ibyo ababyeyi batubanjirije kuko bo ndetse ubu ngubu bafite n'ubumenyi bwinshi abambere batari bafite nawe bashobora gukora ibindi bintu bikomeye babahagaze neza mu muhamagaro w'Imana tugana ku musozo ikibazo cya nyuma umubyeyi wabwira ko urubyiruko rwa none rutikoza mu ikanisa rudakurikira mbese rutamuntu uzi kanisa rudasenga rudasoma ijambo ry'Imana usanga gusa bibereye hanze ubuzima budafite Kristo wababwira ngo te bumaze iki Ya, urakoze cyane tugana ku musozo ndareka mpere ku ruziruko ruri mu nzu y'Imana ariko mpere aho natanga recommendation kuba twumva uruziruko rwacu rw'abahungu n'abakobwa muri iki gihe Imana ibafashe ibashire mu mutwaro wo gukunda gusoma ijambo ry'Imana kuko nico cyonyine kizadukuza indirimbo ni nziza cyane kuririmba kandi abantu barabihagurukanye gusenga ni byiza gusimba ni kwizi gisimba naje ndagikunda kandi simba ariko kandi ndagira ngo ngire ubuzuko bwacu kuko bidahagije bagomba gusoma ijambo ry'Imana bakamenya cyane kuko ubutunzi bwose bukomeye bwa mu ijambo ry'Imana niho haje ubutunzi muri kino gihe cyane rero abantu uko bari banda ku bintu bito bito ugasanga ijambo ry'Imana kandi birababaje cyane muri iki gihe reka nungire nabivuge ukagira gihe abantu bagafata amasaha abiri mu karirimba isaha igashira ariko mwavuga iminota 20 yo gusoma ijambo ry'Imana cyangwa 30 ugasanga bamwe bitaye hanze ko barasohoka kubera iki kuko ijambo ry'Imana rimaze kuba rikeya mu materaniro yacu rimaze kuba rikeya mu biterane byacu ugasanga haguriyemo kuzina cyane kuruta kumva ijambo ry'Imana uruziruko rwacu rw'abahungu n'abakobwa nabasabaga kongera kandi gukunda ibyanditswe mugakunda ijambo ry'Imana mukarisoma kandi abakiri batoya mukarigiga tivyo utumamo dakomeza kwiga amashu mukomeze mwige ama science yose mwumva mugomba kwiga ariko kandi mwibanda no ku ijambo ry'Imana kuko ibyo bizadufasha tukiraho ngaho harabakubwira ati turasoma ko titwumva ntidusobanukirwa tukaba twosoma igitabo intuze yose ariko tukabura icyo dusigarana buriya reka nkubwire buriya umuntu wese agomba kuba afite umuzeyi w'umwuka ugomba kuba ufite umuzeyi wawe wakureze ugomba kukwiga ugomba kwigiraho pasteri wawe umuyobozi wawe ugomba kumwigiraho byinshi akakwereka uburyo ijambo ry'Imana umuntu risoma kandi akumva agasobanukirwa akamenya kuko mu gusoma biravuga ngo ijambo ry'Imana iyo uhari risoma urushaho kugenda ujya gute uryumva bigenda ugenda usobanukirwa n'icyo ijambo ry'Imana rivuga ariko abantu muri kino gihe mu by'ukuri yabishaka ubwiye kumbwira kuko abantu babuze aho bigira se oya icyo nshaka kugira ni iki mbwira umubyeyi ushaka kuvuga umubyeyi nshaka kukubwira ni kuvuga ngo ahantu uri usengera ni kuvuga ngo ahantu usengera ugomba kureba umuntu ugira umwizerwa akakwigisha akakurera kuko umuntu wese yararezwe nta muntu uzukura adafite uwamureze mu by'ukuri hariho abo mugomba bagomba kurererwa mu biganza bakaza bakaregwa bakumva ijambo ry'Imana bakasobanukirwa aho tumva kuko ijambo ry'Imana twebwe twagize ikibazo wari wakomoje kwanduka wa Islam se nakavuzeho ariko nari mfite kukavugaho iyo ndi kindi gihe tuzavugaho Islam ni idini ariko ryigisha abantu babo mu buryo bukomeye
bakabahera hasi umwana agamatangira hasi bamwigisha amategeko ya Islamu bakayigisha bakagira igihe cyo kubasha mu mashuri bakabakubita bakamenya ya mizere yabo ariko twiga bakristo usanga rimwe na rimwe nubwo tujana abana bacu muri ecole dimanche cyangwa se ecodime rimwe na rimwe ugasanga ntitubigisha ukaba wubaza umukristo wacu w'umugabo cyangwa umudamu ugeze imyaka 20 30 15 ukamubaza imyizerere yacu akamahegura atakubwira imyizerere yacu kubera iki ntitwafashe umwanya wo kwigisha niyo mpamvu navuga ko nta babyeyi dufite ababyeyi barahari nuko ababyeyi barahari gusa abantu nabo iki gihe ntibakunda kwiga ubu nyine ntibakunda kwiga abantu ba none ntibagikunda kwiga bakunze gusa kwigendera ibintu z'ubuzima buri leje buri oya je wari abantu uzibakeneye kwiga ariko babuze ubigisha abo ngabo muzi ukuri yaba warugiye ngo bashakire ubaforume baze dushake kutwiga ijambo ry'Imana kwiga ijambo ry'Imana bamenye ijambo ry'Imana sinanije nyine barimo ni benshi mu by'ukuri tukiga ijambo ry'Imana duhereye kuri base iyo muhereye hasi mugenda mukura kandi bamuta agakura neza agakura kuko ubuzima bwa Kristo niko ubuzima busazwe umwana azavuka akagira igihe cyo kwicara akagira igihe cyo gutambuka akagira igihe cyo kugenda akiruka nako no mu buzima bwa kiroho umukristo azakura kandi hari ibimukuza mu bimukuza rero bikuza umuntu harimo ijambo ry'Imana igihe zari kuza umuntu agakura akaba umuntu muzima iko kibazo waruvuze rero sinzi ko warushoje yego uruziruko utabukanisa mu buzukuri muri kino gihe dufite ibibazo kandi cyane cyane muri kino gihe cy'u America ndetse n'ibindi bihugu dufite ikibazo gikomeye abana ko baragenda bangirika bitewe n'inamiriye turimo ugasanga abana bari mu kurebwa n'ibihugu bakikanga ubuzima ugasanga bavuye mu matorero rimwe na rimwe ugasanga bagiye mu bwisa bwenge abandi bakaja mu bindi bitandukanye rero muri iki gihe twagaragaza gusaba ababyeyi tugasaba amatorero tugasaba abashumba twese gufatikanya ndetse tugasaba na za mitorete zacu cyangwa se abayobora imihana yacu gufatikanya twebwe twese kugira ngo turusheho kwegeranya ubwo rubyiruko rwacu mu buryo bashobora kugira igishyico kubigisha kuko usibye no kubigisha ijambo ry'Imana n'indangagaciro z'umuco wacu wa Kinyamurenge abantu bagomba kwiga bakareka kwigana imico y'ahandi kuko tuko turashika hano umuntu akamatangira gufata imico y'ahandi yageze ariko iyo hariho uburyo societe yacu shobora kuvuga bashobora kwigisha urubyiruko amatoro nako tugarushaho tugafasha tugafatiraho tukigisha ibyo zadufasha tugafatikanya tukareba ko twubagarura kuri Kristo kuko mu ruhombo mu ruhombo buriya abana urubyiruko niyo societe yacu nibwo bwoko nibo bantu bacu bejo ariko nibangirika tuzaba turi guhomba buryo bukomeye rero abana basaba muzu kuri kuko tugomba kugira imbaraga zose dufatikanyije ababyeyi abayobozi abongeri tukagaragaza uburyo dushobora gushyiraho ingamba zihamye kugira ngo turusheho kugarura abana mu nzu y'Imana no mu muco wacu wa Kinyamurenge Pasti urakoze urakoze namwe cyane Imana iguhe umugisha kubaduhaye n'umwanya igihugu nacyo kiragoye cyemera ukitanga ukaduha umwanya isaha irenga tugakora ikiganiro nzi ko turagushimisha urakoze cyane n'ikindi gihe tuzifuza turabigusaze yego uzaduha umwanya urakoze murakoze nabifuza ko muzoganira nabo uzabaha umwanya cyane rwose muncamake dusoza nambara ijambo ugira ushikiriza abantu namba recommendation ugira ya muzo kure kuko umunyamakuru wacu abivuze ijambo rya mbere tumaze natwe kubashimira kuko uyu mwanya mwiza tumaranye twatuganira kigira kabiri recommendation dushobora gutanga nuko abantu tugomba kurushaho gutekereza hejuru ya Kristo muri iki gihe tuganatekereza kuko nubwo abantu bahaye bibanda cyane mu iterambere abantu ko baribanda cyane ku buryo bashobora kwiyubaka mu buryo bumwe n'ubundi ariko cyane cyane nabasabaga ibintu bibiri abari muri za diaspora aho dutuye icya mbere nuko tugomba gutekereza igihugu cyacu aho twakomosa aho twavuye abantu bakahasengera habari n'inkunga zishoboka abantu bakazitanga zikabafasha ikindi nshobora kuvuga ni hejuru y'abizera bose tugomba gutekereza kuko turi mu bihe bya nyuma uko iminsi tujyana ikwiye dusatira ibintu ibihe by'imperuka mu buryo bwa Kristo tugomba guhora twiteguye kuko Yesu Kristo ashobora kugaruka igihe icyo cyose ntidusinzire ngo tubame turyamira amatwi yombi Yesu ashobora kugaruka kuko ari ku muryango yaravuze ngo azaza ubwo ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho nzaba ndi
namwe muzabeyo n'ubu munsi ndagira ngo mbakangure dutegereze iryo sezerano kuko Yesu Kristo ashobora kugaruka tukimana nawe. Imana ibafashe kandi Imana ibaheze umugisha. Amen. Okay. Kandi natwe dushimire ababanye natwe aho muherereye yose, Imana ikomeze ibahe umugisha. Nakagaruka je mwumva nkaba nitwa Sami Patrick turi kumuhanya TV no kuri Evariste Joshua niwo muzamukurikirana ibiganiro zacu. Ukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda.